Muri APR hari inkuru ebyiri. Hari inkuru ebyiri zishimishije. Zishimishije zose se? Hari imwe ishimishije, abakunzi ba APR bavuga bati: "Kanaka arakora iki mu ikipe yacu?" Abafana nibo bifuza ko abakinnyi bagenda. Akavuga bati: "Uyu muntu Ahubwo ikibazo ni uko harimo n'indi yuko Arayakogosa, n'abo APR nawe n'abo APR yifuza nabo bayinaniye. Arayakogosa, arayamaze." Barariye. Eh? Barariye. Bakavuga bati: "Arayakogosa, arayamaze." Abahungu ariko baba bakoze iki? Eh? Baba bakoze abantu. Oya. Ni ukuri. Hari abahungu baba bazi gutanga utuneke. Oya, baba bakoze abantu. N'amazi. Baba bakoze, Kigeli Patrick. Aya, baba bakoze. Baba bakoze. Ariko nyine Ubwo nta niyo gahora APR yasezereye ku mugaragaro. Nta gahora gahanze. Iyo tuvuze ngo nta gahora gahanze, abantu bajye babyumva neza. Nuko igihe nyine, igihe kirashika, wa mugani wa Igihe wa Mbonyi. kiragera da. Igihe kizoshika. Abantu bahinduke. Abantu benshi bazibagira rya jambo. Kanyarwanda. Kanyarwanda birakomeye cyane. Cyane. Ariko ibi bintu nabikunze, Kigeli Patrick. Nanjye ntyo. Nabikunze kuko hari abakinnyi ku mugani baba bamaze igihe kinini muri APR ukibaza nta musaruro nyine bayiha. So abo bakinnyi rero bo baba barayikuyemo umusaruro. Baba barakuyemo umusaruro. Cyane. So ineza rero iba hehe? Buriya ineza njye nkunda ni ineza itanga amahirwe ku bantu bombi babiri. Abakinnyi bageze igihe cyo gukina. Bageze igihe cyo gukina. Nibagende bakine, sibyo? Imyaka yo gukina. Imyaka yo gukina iri kubasiga. Cyangwa imyaka yo gukora amafaranga niba bari kwinjira. Imyaka yo gukorera amafaranga iri kubasiga kandi muri kujya kuritaringa. Imyaka yo gukina iri kubasiga. Yego. Binjira mu myaka yo gukora amafaranga, kandi umuntu hari akora amafaranga baba amafaranga. barayakoreye. Aya, umuntu akora amafaranga Amafaranga baba ariko yakinnye. barayakoreye nyine, nibyo mvuga. Bakeneye nabo gusaza neza, bakavuga, bakandikisha ahantu ko bakinnye umupira. Ubuhamya. Bakavuga ko bakinnye umupira. Guca ahantu rero abantu bakajya bakubaza ngo wakinnye he? Ngo wabaga muri APR. Kuba no gukina. Kuba muri APR no No gukina muri gukina APR muri APR ni ibintu biratandukanye. bibiri bitandukanye. Ubwo barebe mu gikari Peter. Turagushimira cyane ko wakinnye muri APR. Ariko se Ariko se oya, ko wabaye muri APR, ariko se wabayemo ukina? Warakinnye? Warakinnye? Warakinaga cyangwa wabayemo? Turagushimira ko wabaye. Turabashimira ko muneze amatwi. Iyi bayita APR. Niko bimeze. Bite? Nyamukandagira ejo yarekuye bane. Ariko bane twari twarababwiye mbere. Tubabwira ati birakomeye Nyuma ya batatu cyane. bari babanje kugenda, hari abandi bane bagombaga gukurikiraho. Imaze kurekura barindwi. Batatu ba mbere yari Mamadou Sy, yari Mahamadou Lamine Ba ndetse n'umuvandimwe Aliou Musuwane. Ubwo se Abo bari abanyamahanga. Abo bari kanyamahanga. Noneho hakaza rero n'abandi twavugaga Akanyarwanda. tuti hari abantu badakina bari kuyarya. Oya, kuyarya ntacyo Mu buryo na bitwaye. APR ivuga itari ku uyu muntu nyine ku mugani, uretse cya kintu itanga ishaka Blaise yarishishaga cya discipline. No gusobanura indimi. No gusobanura indimi. Yego se. Ubundi koko tutabeshyanye, uyu muntu Aradufasha ko aradufasha kweri? Ese twe turamufasha ko ari umwana w'umunyarwanda wicaye Basi se ahantu? twe turi kumufasha iki? Toramuvaje wenda imyaka ibaye 4 yarahembwe neza, ibihe byose ubuzima Twe yarabwubatse. turi kumufasha iki? Noneho ubu Bakaba noneho bahisemo rero nyuma y'uko ubuzima bwubatse, turi gufashanya iki noneho? Ese turifuza kugera ku ki? Abo rero barangajwe imbere n'uwitwa Niyibizi Ramadani. Niyibizi Ramadhani wagaragaje ibimenyetso ko azatandukana n'ikipe ya APR. Baranatangaza avuga ati Nyuma y'uko "Yewe agiye APR." agatangaza, akanasaba imbabazi abareyo, akavuga ati mwanyumvishe nabi, kugira ngo akemure inzira. Avuga ati rega na Murera rega yanshaka. Avuga ati buriya rega nuko tuba turi mu kibuga atari kundi nta mutima nk'uwo. Erega Kandi nta muntu koko utarwana ishyaka ry'ikipe. Kandi koko Arimo. nibyo rwose. None se mwirekeve uyu munsi APR ikubise urufito hariya, yakanga kuyijyamo ngo nuko yakanga ari umwana wa leta? Reka reka, none se ubundi tugiye gusoma we na mama we bose si abariyo? Mama yaravugaga ati nusoza akarere udakiniye Murera uzaba mbabaje. Uzaba umbabaje. Ariko uzi ukuntu yayikasaga, kandi nawe ubwa yarakuze ayikunda. Ahagarara kuri Akaba agomba gatandatu. guhagarara Kuri gatandatu. ubuvugizi bw'ikipe ye. Arinze ikipe ye. Ubwo rero umuhungu Niyibizi Ramadhan aheruka gukina umupira muri AS de Kigali, nabwo yakinnye umwaka umwe, yakinnye umupira umwe umwaka umwe muri Etincelles. Akina umwaka wa kabiri muri AS Kigali, ahita retiringa. Ubu rero nibwo agiye kugaruka mu mupira, yahita ajya gukora N'umwaka wa mbere amafaranga. Muri APR nawe yarakinaga, umwaka wa mbere muri APR nawe yarakinaga. Baba bakiri Kanyarwanda. Biziki Kanyarwanda. Adil yaramukinisha, Adil yamuguze amuzi. Amuzi. Yari azi icyo agiye kumukoresha. Kandi yamukinishaga hose, mu mpande, Ya, mu hagati mpande, byanze. ya, mu hagati. Kandi ubwo nyine Akajya ahamagarwa n'ikipe y'igihugu. Iyo atabaga yakinnye ku ruhande, Yabaga ari mu kibuga yabaga ari hagati. mu kibuga hagati, ariko ntabwo yaburaga mu kibuga muri Cyane onze rwose, kibuje. cyane, atanga n'umusaruro. Cyane. Oya, ni n'umukinnyi uzi umupira, aramuzi. Nibizirama akaba yajyanye n'uwitwa Mugisha. Mugisha, waretse Mugisha tukamuvugaho nyuma. Tuzimo kumuvugaho nyuma. Reka Omedinho. Omedinho ni umugabo w'imyaka 32. Abo bakinnyi bagumishemo ba APR, twe baratuzi. Umukinnyi w'imyaka 32 w'ikipe ya APR wari usigaje amasezerano y'amezi 6 muri APR. Bikavugwa ko Bikavugwa ko ikipe ya Police Football Club, turayigarukaho mu kanya, iri ku mureko. yanditse isaba yuko uwo mukinnyi, ifite amakuru ko nawe APR itamwifuza. Nose Yavuga ati: "Uwo mukinnyi mwamutwihereye." Polisi iranze iba ya APR B. Oya, none se si ugusaba y'umukinnyi n'ibidanje? Neza, hari ikipe itari APR B hano mu Rwanda? Zose ntizifite abakinnyi ba APR? Aya ntazo, ariko hari izikabya None se? kugira babiri, batatu, bane bayo. None se ko Kiyovu yari bafite n'iyayicapa? Hari ifite abayivuyemo, abavuye muri APR bagahita bajyayo, hari n'ifite abategereje kuyijyamo. Polisi se? APR. Hari ziba zifite abategereje kujya kujya muri APR. Hari n'iziba zifite abava muri APR, izitegereje abagiye muri APR. Abarekuwe na APR. Ariko nanjye ntabwo nabyanga. Ntabyo. APR ifite abakinnyi b'intorano. Mbese ubu Nibizirama si umukinnyi muzima? Intoranywa se? Araje arasinyira Polisi, byaranarangiye. Mu makuru mfite uvuga ko byarangiye rwose. Nazo zigama, urumva bapfa kurekura Ntabwo Gutyo. arakomeza yemerwe muri Zigama. Ubwo rero Denis Omedinho, uyu nawe Muganda, ari kuri lisiti. ni umwe mu bakinnyi Polisi ibona yuko bayifasha, nanjye nkabibona ntyo. Yayifashe. Denis Omedinho si umukinnyi mubi. Polisi itaguze benshi ngo igire igisquad cy'abakinnyi 30 na igitangirana, ugasanga ni imyanya yo kongeramo muri retour. Ugasanga ifite umwanya umwe bana. Uzi ko Polisi igera mu kwezi kwa mbere Turayigarukaho. ifitemo umwanya umwe? Turayigaruka. Turaje tuyigaruke. Hari abakinnyi benshi yongeye amasezerano nabo. Nawe yarirukanye ikaba Nawe yarirukanye ikaba yabagaruye, uri kumva? Omedinho ni umukinnyi mwiza kijye, nta kipe mbona hano mu na Rwanda Ramazani atakina. ubwo hakaza na N'izi za Pierre Murera. Na Pierre Omedinho ntabwo Ishimwe. yatera Murera. Oya. Ese muri ifite bande bayimurusha? None se Atabahari abari uyu munsi. None se Ubu waba wirukanye Basane? Ah, ikibazo wirukanye Basane ugiye kuzana ne ko twabonye Nyine, ko twabonye waba ko wirukanye Basane ukazana ko twabonye Yusu agenda bakazana Matumaro, niba ari Matumaro, niba ari Matumana, ariko ni muzima. Ku buryo se warekura Oya, nanone bari Yusu. gufatanya, niba Cimanga wenda atifuze gukomeza yari kugira nayo. Rero turaza kuyigarukaho mu kanya. Urumva rero na Pierre ari kuri iyo lisite. Pierre. Ishimwe Pierre Mari. Umuhungu w'imyaka 26, aracyari muto cyane. Arangana na ba Kerema na ba Yunus, ni génération. Ahaye APR ibikombe 7. Harimo bine yagizemo uruhare Harimo bine abanza. yagizemo uruhare abanzamo, n'ibindi bibiri atabanzagamo biherutse. Cya mbere cyari cya Cya Paveri Nzira. Paveri Nzira, aza gusoza shampiyona ari uri gukina. Si 2, imyaka 2 ya Paveri se ahubwo? Oya, ni umwe. Umwe n'igice, kuko hari umwe wa mbere, niyo mpamvu natwe Hari umwe tubazi. wa mbere yawutwaye Paveri wenyine. Uwa kabiri uyu nguyu amutwaza retour yaratwaye are. Noneho uwo icyo gice kindi nawe Adolphe arakimutwaje muri Cyane. Ubwo rero atwaye ibikombe 7 muri APR. Ni umwe mu basore bakiri bato bafite Barekuwe na akazoza APR. k'ejo heza Oya, hazaza. ntabwo buri kipe ngiye. Oya, Pierre namugira inama yo kudashaka n'ikipe yo mu Rwanda akinamo. Pierre. Agashaka ahandi hantu ajya Amakipe gukina hanze hanze. nabonye biba bigoye. Kuko umuzamu muto ntabwo bajya banga kumugura. Buriya abazamu bakuru bavuga ati: "Wenda yararangiye, yashizemo." Ariko umuntu Nta w'imyaka makumyabiri reflex. n'itandatu rwose aracyari Abari muto abari nibwo agitangira carrière taille ya rwose. Pierre Ntabwo ari CV ndende cyane. ibikombe yatwaye Pierre. Taille si ndende cyane. Uburyo ari reflex, Ariko amaguru uburyo areshya, yombi, birabaye. impano y'umupira. Arawuzi. Pierre ni umuntu njye naragiye inama Na Rayon kudakina. Sport iramutse ibonye ntacyo byayitwara, uretse ko ukuntu yayikasaga se. Oya, bose nyine nicyo kintu Rayon Sport ivugiraho, ivuga iti: "Uyu muntu ukuntu yadukasaga, umuvandimwe mu Bubiligi namunyuraho ntibizakara." None se si cyo baba bikanga? Ariko ngo Rayon Sport ngo yabaje icyemezo. Rayon ngo yabudara. Ngo ntabwo yagura umukinnyi uvuye muri APR. Ariko wabyoreye. Ibyo babonye ngo barabibonye, noneho nkibaza Bugingo. Ibyo babonye barabibonye. Bugingo yaravuyeyo, yavuye muri APR. Ibyo babonye babyoreye. Ngo abantu ngo bavuye muri APR ngo ngo contact zabo ngo ntabwo ziba zarahindutse, ngo ziba ziri hafi aho. Reka da. Cyane rwose, kaba ati ntabwo twakora hafi hafi hafi. Ubwo rero undi akaba ari Mugisha, we hakirimo n'intambwe yo kuvuga ngo yahaguma, yagenda. Uwo bita Mugisha Gilbert? Oya, Mugisha Gilbert aragenda, ntabwo azamwongera amasezerano. Wese bimeze bite situation ye? Nese ntubizi? Sinabikubwiye ko azava muri APR yizamukira Amerika. Yigende muri Amerika. Nese urambwira ngo Nibyo. arajya kwandavura akina muri iyi kipe se? Oya, nibyo rwose. Arajya muri Bugesera se nawe yari kuyumuba? Bayita APR Football Club. Uwo bita Barafinda, niba APR yakurekuye, jya gukina nko mu cyiciro nk'icya kane muri Canada, usange madamu. Cyane. Madamu si yarize? Nihore. Nahasanga madamu. Yajyaga aza kumushyigikira ku munsi w'igikombe. Usanga madamu, usanga madamu. Igihe kirageze. Ujye kubaka umuryango. Ibintu byo kuguma hano mu Rwanda ngo urajya ngo mu zindi kipe, urajya mu yize? Ubu se tuvuge ko Polisi yamufata? Kuko byibuze uvuye muri APR ushobora gufata indi myaka 2 yo gukora mwa Polisi, ukahita wenda uritaringa cyangwa ukajya mu bucuruzi. Ariko niba Barafinda wowe ubuzima bwaremeye, nta kibazo, usanga madamu, ujye kubaka umuryango. Gende nawe mube hafi, dore imyaka yari ibaye myinshi ukina, kandi njye nemera ko Barafinda ibyo yari afite yarabitanze. Ubwo rero kabaye ni ibyo ngibyo twaba tuvuze ku basohoka. Hakaba rero n'abandi bakinnyi bageze kuri bane nabo bavuga bati Inkuru ya kabiri rero. Amasezerano yacu uko byagenda kose agomba kuba angana n'ay'abanyamahanga muzana. Agomba kuba ari amasezerano ari serious. Batiki? Bakavuga bati rero turabizi turashoje amasezerano, ariko niba dushaka kongererwa amasezerano, niba mukidufiteho gahunda, muramenye mutaza kwivugishwa, mwitakishwa, mwikoza hirya, mwikoza hino, muturebera mu nguni z'abana b'Abanyarwanda. Nahise bagiye kwigira abanyamahanga. Itonde, oya, muturebe nk'abapro. Yego, ntabwo bakiri abakinnyi b'abana b'Abanyarwanda. Ibintu byo kuturebera mu musaruro ngo ni abana b'Abanyarwanda mu birenge, muturebere mu musaruro w'abapro. Batiki rero? Bati inote y'100. Ya miliyoni y'inyarwanda? Ibihumbi Oya, 100 by'amadolari. Ni inote y'100 y'idolari, kuko ngo ntawe ufata 100, ntawe usaba 100. 100,000 by'amadolari. Uwo ni miliyoni 148, ubwo urumva ni na Hafi mirongo aho. itanu ku bakinnyi abo bane. Apana umwe umwe. Niyo ngo Korode. Korode arasaba Niyo angahe? mugabo. Arasaba hejuru ya miliyoni 100. Ruboneka Jean Bosco. Arasaba hejuru ya miliyoni 100. Byiringiro Gilbert Kagege. Arasaba hejuru ya miliyoni 100. Nshimiyimana Yunus. Arakasaba hejuru ya miliyoni 100. Abo bakinnyi barashoje amasezerano muri APR. N'abarekura bakagenda bose umubu. Barashoje amasezerano muri APR. Opinion yanjye ni iyi: abakinnyi b'Abanyarwanda, umupira warahenze, ndawemera, ndabyemera. Warahenze. Yego, uri no kuzamuka. Ariko se bo bibwije ukuri, ayo mafaranga barayakwiye? Bibwije ukuri. Keretse niba bose bafite deal zo kubajyana hanze, bakaba bari kunaniza APR. Bafite deal zo kubajyana hanze. Bose niba bafite deal zo kubajyana hanze, kuko abakinnyi bane se wabatanga Ibi bintu ejo twabigarutse ariko cyane. miliyoni 600 ntabwo wazitanga kuri abo bakinnyi, Kigeli Patrick. Ibi bintu ejo twabigarutseho ndetse cyane. Reka twongere tubisubiremo mu buryo twabivuzemo ejo. Wenda sinzi niba abantu baba babyumvishije neza. Ubwo n'abadukurikiye bose batanga ibitekerezo, koko aba bakinnyi barayakwiye cyangwa ntibayakwiye? Ubwo ngubu naho tugiye kuganirira. Aya amafaranga ni menshi. Oya, naho tugiye kuganirira.